チャチョンとかに浮かぶような。あんまりそのプレーと、一緒に自分の死ぬのが、私の持ち上げたのかに振って、ああ、もうこれだと思ったのか。いつのこめしゃい、ガランディフィリッジョバシャーカ、アリコール、ミワボナチハミアオト、どういう目のわけですか。Abantu bose bahawe ibisubizo binurutseho barapima. Urimo kuvuga ko kuri uwo wakiriye uwo wakiriye. Hari igihe nta muntu udakosa. Niyo mpamvu navuze nti ndasaba Abanyarwanda n'u Rwanda ubwarwo imbabazi kuri ibyo byabaye. Urabona nta ngaruka byagira ku bitaro wakoreraga? Ibitaro nakoreraga ntabwo nta ngaruka zakagombye kubamo kubera yuko ntabwo nabikoze mu izina ry'ibitaro. Usanzwe ukorera he? Uwo muntu uhabwa ibyangombwa mu byambaye bifashe gukora. Isuku bikaze ntabwo yabyoroshye. Twereka abantu bafashwe banditse ku mabwiriza yo kwirinda covid 19 bakatubwira aho bafatiwe ndetse n'ibyo bafatiwemo, ariko kuko ni uko amaze kuri uyu mugabo bavuga ko akora impapuro z'impano z'ibisubizo bya covid 19 bitari yego. Nibyo nibyo buriya ushobora gutanga ku mabwiriza yo kwirinda covid 19 ni kimwe, ariko twagiye tuvuga kenshi ko hari ubwo bigaragara ko hari n'ibindi byaha ushobora kwisangamo abira bisubizo bingana. Byumvikane rero yuko aba bantu uretse kurenga ku mabwiriza yo kwirinda iki cyorezo cya covid 19 ubu hari n'ibindi byaha bashobora kuba bari gukurikirana. Hari biriya bisubizo bingana bitemewe kandi ugomba kumenya ushobora kuba anabicuruza. Ibyo birakurikirana n'inzego zibishinzwe zikora iperereza ryimbitse, ariko nawe arabyemera, ariko nyine hari ibisubizo bingana. Bya kabiri ni ibiyobyabwenge byasanzwe hari aho bari bari, ibyo nabyo bigiye gukurikirana. Abantu rero bose bareke kwikururira ibibazo. Muri abantu ariko umuntu waturutse mu murenge wa Mbazi, urabizi ko umurenge wa Mbazi kugira ngo utere uri gukata kugira ngo ukabyuka, nicyo kikwerekera nyine ikibazo kiba gihari. Hari umuntu waturutse mu majyepfo, Huye, mu murenge wa Mbazi, hari igisubizo mpimbano, hari ibiyobyabwenge ugomba kumuhurirana kurenga kuri ayo mabwiriza. Turasaba Abanyarwanda rero kubitwara urukiko rwose. Buri gihe ejo bundi twaberekaga abantu bari muri mu ntuza gukora ibirori bitemewe mu ngo bizize amasabukuru, ubushize twaberetse abandi, uyu munsi tuberetse aha ngaha bari bahuye baturutse hirya no hino. Ariko noneho urumva n'ibindi byaha biba bishobora kuba bishamikiyeho basanga gutunga. Rero mu by'ukuri Abanyarwanda bakwiye kubyumva bakabyirinda bakabyamagana, ariko noneho turasaba buri muntu wese ahabona bino bintu bitemewe kuduha amakuru, kuko turabizi neza yuko n'ubundi amakuru abacitse ku baturage batandukanye. Polisi yicara ishakisha amakuru, polisi yicara yakira amakuru, iyashungura, iyasesengura, akaba ariyo bituma byose kujya tubereka ibikorwa byose biyobota abantu kugerwa. Icya mbere ni uko babasanze kwa Jayikoni, bari basanze mu ngo bari abantu cumi n'abangahe bari mu cyumba muri saro dute banywa inzoga biterereza inzoga. Icya kabiri ni uko ibiyobyabwenge bivugwa ni ukuri. Icya gatatu ni uko n'icyo gineke cyangwa ngo mpimba nyira byarabyivugiye. Ntabwo rero ibyo byose byemewe. Afande urumogi mwarusanganye nyiri urugo cyangwa nabo bari bari kumwe mu rugo? Barusanze mu nzu barimo. Ibyo twavuze yuko bikenewe ku buryo bwimbitse, ku buryo bwinshi inzego zikora.
Afande musanzwe mutwereka abantu mukatubwira ko ikigomba gukurikizwa ari ama ariko ari gutanga amande ndetse no kupimisha covid ariko aho mwafasha harimo n'ibyaha biri penale ikigiye gukurikira kuri bo ni iki cya mbere abantu barapimwa covid cya kabiri ubasa muri ibyo byo bwenge cyo gusinda zishobora kubapima n'uko banabikoresha nabyo birashoboka hari ibintu byinshi rero urumva yuko nyine n'inzira itangiye n'ibindi nabo babyite Продолжение следует...